Ni kenshi rero tujya dukunda gushima Imana mu gihe icyo ari cyo cyose. Ubu ngubu rero ni wa mwanya wa nyawo tuba turi kugenda twumva ibihangano bigiye bitandukanye by'abahanzi, ariko bakabasha kuba bari bafitanye isano riri bugufi cyane no kuramya no guhimbaza. Uyu munsi rero ni ukuvuga ko hari bamwe mu bakoreye Imana bya nyabyo, nk'iyi njyana bayita "Nzategereza Uwiteka". Bamwita Christian Barakaza, yakoze rwose indirimbo zigiye zitandukanye. Ubu ngubu akaba ari umubwiriza, kandi akaba anahagarariye amakorali agiye atandukanye mu Bugande, ariko akaba afite inkomoko yo mu Rwanda. Yakoze indirimbo nyinshi, harimo nk'"Ikigeragezo", harimo "Urugendo", iyi ngiyi "Nzategereza Uwiteka", harimo "Ankolede", harimo no "Gusenga". Urumva ko ajya anyuzamo agashyiramo n'indirimbo z'ikigande, ariko aba akeneye kwigisha bamwe bagiye batandukanye kugira ngo babashe kuba bayoboka inzira y'umwami, kandi bamenye ko burya Uwiteka atabara, agatanga imbaraga muri buri kimwe cyose, agakiza uburwayi, agakiza amarozi, agakiza n'izindi ndwara zagiye zibasha kuba zananirana. Reka tugumye rero turyoherwe n'iyi njyana ya Christian Barakaza, "Nzategereza Uwiteka". Kandi burya ni byiza ko turindirira kuri wa munara kugira ngo tubashe kuba hari aho twagera, tuve muri bya bindi bibi twabayemo, kugira ngo nanone tubashe kuba twakegera Imana idukize ya miruho ndetse na ya mibabaro.